Gukaraba intoki n'amazi meza, kwirinda kujya mu kivunge, kwirinda gusuhuzanya ndetse no kwambara agapfukamunwa n'izindi ngamba ni imwe mu byashyizweho n'inzego za leta mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi n'u Rwanda muri rusange. Nubwo abaturage basabwe kwambara udupfukamunwa baba bari mu rugo cyangwa basohotse, bamwe mu baturage batuye hanze y'umujyi wa Kigali bavuga ko kuri ubu kubona udupfukamunwa bibagoye kuko batabona aho batugura, ndetse bakavuga ko n'ibiciro byashyizweho agapfukamunwa kamwe kazajya kagura biri hejuru ku buryo batabasha kubibona. Ibyo baheraho basaba yuko ibyo biciro n'igihe twazabonekera byagabanywa, kuko 500 yashyizwe hari menshi ku baturage batuye mu cyaro. None se nk'ubu iyo witegereje usanga nk'utwo dupfukamunwa akenshi turabyumva gutyo ku itangazamakuru, ariko nanone ni ibintu bikorerwa iyo ngiye i Kigali. None se niba ari ibintu bikorerwa i Kigali, twebwe nk'ahandi kavumu kugira ngo ubwo bupfukamunwa buzatugereho ni procedure. Ako kantu nzakagura nakagura ntakabonye, ngaho nawe hano nturi umunyamakuru, ngaho gashakira hano ukagure. Nukagura urahita ubona ko nanjye nananiwe kukagura. Utwo tuntu batumanure baze bagire amaposte ahangaha hafi bahereza abaturage bityo bibafashe kwirinda. Icyifuzo kirahari kuko twatubona tukirinda nyine icyo cyorezo cy'iyo ndwara. Oya, natwe turabona ariko batuzanye bakaduca make twatugura. Nasaba ko batutuzanira tukatugura ijana ijana. Ntabwo turahagera cyetse umuntu abashije kujya nko mu gihe ndakabaza mu mafarumasi wenda amavuriro atandukanye, ariko ina ntabwo turahagera. Kutwambara babikangurira abantu cyane cyane mu mujyi kubera ko ariho turi, hanyuma bavuga ko inganda zirimo kudukora ariko tutaragera mu gihugu hose. Ikindi ni uko bavuga ngo tuzagura 500 kandi mabona muri iki gihe akazi karabuze kubera icyorezo. Dukeneye ko byibuza nituramuka tunabonetse bazagabanya ibyo biciro, kuko kugira ngo buri muntu wese azisangemo abashe kuba yakabona. Reba nk'uyu ni umumama, reba ibintu akora, afite umuryango utari mutoya, acuruza igitoki, utwabonyaga amavuta umunyu. Ni ukuvuga ngo rero iri se riragura amafaranga 500. Ako gapfukamunwa kakagura wumva bizagenda gute? Wumva bitagoye? Turagira ngo byibuza muzashyira ibiciro mu bigabanye bijye hasi, mugane na minisante cyangwa se minisiteri y'ubuzima, hanyuma bazaho ukuntu bashyira ku biciro byo hasi, hanyuma buri muntu wese azisangamo abashe kuba yakagura. Mukunzi Antoine ashinzwe ubugenzuzi bw'ubuziranenge mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge bw'imiti n'ibiryo avuga ko bari gukora inyigo ku buryo tudupfukamunwa tuzajya ducururizwa nibura kuri za farumasi cyangwa se ahandi hantu hizewe, cyangwa bagakorana n'abajyanama b'ubuzima ku buryo abaturage bo hasi bose babasha kubona utudupfukamunwa bitabagoye, bityo nabo bakabasha kwikingira. Byose ni nabyo urebye no mu cyo twavuze ngo zicururizwa mu mafarumasi ahagurishirizwa imiti, mu supermarché n'ahandi hose tuzagenda twemeza kutubona kuko hafite yasuku. Turimo turanga abantu bafata udupfukamunwa, ukabona abatembeyi barimo baratugenda navuga ngo ngwino wigira agapfuka munwa keza, cyangwa se usanga abantu batujyanye muri za butike hatari isuku, kandi utitaye ku isuku y'akagapfukamunwa turimo dukangura abantu gukoresha byateza ibibazo bikomeye. Ku buryo n'icyo waruvuze cy'abajyana mu buzima kirimo gukorana nabo ku buryo nta kibazo kizaba cyo kuvuga ngo umuntu yasohotse hanze atambaye agapfukamunwa kubera ko yakabuze. Ibyo rero turimo turabikora uko bagenda bakora twinshi duhagije, tugerageza ku buryo tumanuka kuri rwa rwego rwo hasi rushoboka, ariko noneho na bwa buziranenge bwitaweho. Icyangombwa ni uko isuku yitabwaho ku buryo twe icyo turimo turanukorera ngo se koko kagapfukamunwa kageze kuri wa muntu ugakeneye uwo ari we wese mu gihugu, ese kamugezeho kujuje bwa buziranenge. Kugeza kuri uyu munsi inganda zisaga 20 zagiriwe icyizere cyo gukora udupfukamunwa, zimaze gukora udusaga miliyoni 2 turimo turakorerwa isuzuma ry'ubuziranenge kugira ngo tube twashyirwa ku isoko abanyarwanda bose babashe kutubona bityo bikingire. Jean François Regis Ndayisenga, BTN mu karere ka Rwamagana. Ubwo twaganiraga n'abahinzi bakoresha igishanga cya Nyabisindu mu murenge wa Musha mu karere ka Rwamagana, twabasanze mu masambu bavuga ko bari guhinga bahawe n'ubuyobozi bw'umurenge wa Musha, ngo kuko banyiraya amasambu batayakoreshaga. Ibi bakavuga ko ngo bagiye kubibyaza umusaruro. Ikindi kandi bavuga ko nta kibazo cyo kwishyura ubwisungane mu kwivuza bazagira muri ibi bihe by'ihinga. None se ubu naryaga sinaburaga icyo ndya, nk'udufite nkajya kumuhingira kugira ngo mbone icyo ndya. None nabonyeho mpingutujumba na mituweli nzajya nyibona. Ndashimira Perezida wa Repubulika kugira ngo tuhabone. Abantu benshi twari twigunze bitewe n'uko
ubuhinge muri make ni bukeye noneho rero ubutaka nabwo bwari bufite nyirabwo ariko akaba ntari hafi ahangaha ngo abukoreremo bitewe n'amahiruro yahari yabaye makeye biba ngombwa rero ko ubuyobozi bw'umurenge bumwegera buramuganiriza buramusaba noneho barabutuha kugira ngo tubuhinge kugira ngo tuve muri bwa bwigunge bwo kubyuka twicaye nta kintu tunakora kizaduha kwiteza imbere mu buryo bujyanye n'ibi bihe dushakishirizamo ubuzima buri imbere hari hashize igihe kirekire hari ahantu ari indare bigaragara ko nta musaruro uhava noneho ejo bundi rero baraza baratubwira bati nimufate amasoko amuhahinge aha hantu muhabyaza umusaruro mu buryo bw'iterambere abana nibashaka gusubira mu mashuri nzashobora n'ubundi kubashakira ibikoresho noneho mbashakiye n'imyambaro nindangiza nshobore no kugura ibikoresho mu rugo bikenewe nshobore no kuzareba mitiweli mu gihe kizaza twashatse kumenya impamvu abaturage baho ubutaka ngo babuhinge maze muhoza Theogene umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musha dusubiza agira ati hari ibishanga bya leta babaga baratije abantu ariko ntibabibyaze umusaruro urugero nk'igishanga cyo ku matafari aho bita kwa kajisho twagiye aya abaturage mu mwaka washize nyuma yaho rero ku iminsi yari ishize hari n'abandi baturage bari bafite ubutaka batakoreshaga bwabo bwa leta bwabo ku giti cyabo bwa leta babaga baratijwe abatarabyazaga umusaruro ejo bundi twongera kwibutswa yuko izo nshingano tugomba kuzikora ibiryo twakuraga hanze kubera ingendo zifunze hirya no hino hashobora kuzaba krize abantu bakabura ibyo kurya rero turimo turakangurira abaturage guhinga yaba ahaba ubutaka bwabo bwite nta hantu dushaka kubona ubutaka budahinze gahunda ya leta y'imikoreshereze y'ubutaka iteganya ko ibishanga bidafite ababikoresha cyangwa ababifite batabyaza umusaruro bikwiye guhabwa abashoboye kubibyaza umusaruro ni mu gihe kandi abaturage bo mu murenge wa Musha bavuga ko kuba barahawe aya masambu ari muri iki gishanga ngo bizabafashe gusa ubuyobozi bw'umurenge wa Musha butangaza ko hari ababutijwe kuzabuhingamo ibihembwe bibiri by'ihinga Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.